Idris, Idris, Idris. Haro, ni kuri MTN? Yego, ni kuri MTN. Ufite ikihe kibazo ngo tugufashe? Nanjye nitwa Korode. Dufite ikihe kibazo kuri simukadi yawe ngo tugufashe? Nyine utaha nari nahamagaye ubushize, nari nahamagaye mfite ikibazo, ariko ndumva ari wowe n'ubundi wanyitabye. Hamagaye kuri MTN ngo tugufashe iki? Nyine ikintu nashakaga kukubwira, ufite n'akajwi keza. Ese ni ibyo woroheje kumbwira koko? Sha nyine, ariko nyine n'ubutaha ubwashize bwo mperuka guhamagara ni wowe wari wanyitabye. None uragira ngo tugufashe iki? Ariko nyine naranakwikundiye. Imvura nk'ibintu uri kumbwira, uziko wagira ngo wabuze icyo ukora. Blood of Jesus. Uzi ukuntu uvuga neza. Reka kundira umwanya nitaba abandi bakiriya. Nyine ikintu nashakaga kukubwira, narakwikundiye. Umva, ujye kwivuza kuko ndumva warataye umutwe si gusa. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe.